Mu byumweru bibiri bishize nibwo Radio TV 10 yasuye abaturage bo mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe bahinga ibigori mu gishanga cya Cyogo bibumbiye muri koperative Isano mu kwigira kwa Wikwi. Batangaza ko bamaranye igihe ikibazo cyo kuba barubakiye uruganda bategereza ko rutangira gukora baraheba ibyatumaga bifuza ko rwatangira gukora umusaruro wabo w'ibigori ugahabwa agaciro. Ikibazo cy'uruganda rero uruganda ruri hariya ruraparitse rumaze nk'imyaka ibiri ruraho ngaho nta kintu na kimwe ruri gukora. Ubu ngubu turavunika tukavanga tukajya gushesha za kirambi kandi urwo ruganda rwahagombye kutugurira ibyo bigori cyangwa se n'utwejeje hano imusozi akaba yagenda akajya gushesha kuri urwo ruganda hafi ahangaha tutagiye kure. Uru ruganda tumva ko ruharire ko ntirwigeze rukora. Uruganda rumaze imyaka ibiri rukingiranye rufungiranye aho muntu. Ibigori byacu nk'ubu ngubu dushonje kawunga kandi twareje imashini zirimo zirakingiranye kandi ntirurasa. Icyifuzo dufite ni uko urwo ruganda rwakora umusaruro wacu koperative ikagitugurira n'urwo ruganda rugakora numva byaba byiza kukwenda nabo bambuzi ntago bakongera kubaho pe. Ubwo niba rutahe rwose baze batu niba basya basye ukeneye akawunga turajya gushesha mu bacuruzi runaka bakaduhenda. Twifuza ko uruganda rwakora rukajya rutugurira umusaruro wacu ntiba twambure. Abaturage basabaga ko uruganda rwafungurwa kuri ibi byishimo ni byose kuko nyuma y'uko Radio TV 10 ibakoreye ubuvugizi kuri urwo ruganda rwafunguwe rukaba ruri gukora. Tugashimira Radio TV 10 yadukoreye ubuvugizi bakaduha uruganda ukabona duhahira hafi tubona duhahira bitaduhenze. Tujya guhaha tukajya tukavanga tukajya nk'inyamagabe ariko ubungubu icyo nshimira uru ruganda ni uko tuhahira ahantu hafi kandi bakaduha ku giciro cyiza. Ndashimira radio yacu yadukoreye ubuvugizi nayo kugira ngo tubone abaturage tubonere aho duhahira hafi. Nk'ubungubu turagura n'ibisondo n'iby'ingurube nk'ubu twajyaga tujya mu gasarenda ariko ubungubu turabifatira hafi. TV 10 ndari nk'ubungubu yaje kureba aho uruganda rukora karushaho kugira ngo uruganda mbese rugire nk'imbaraga. TV 10 turayishima. Perezida wa koperative Isano mu kwigira kwa Wikwi Kanamugire Venust avuga ko impamvu urwo ruganda rutakoraga byatewe na rwiyemezamirimo wari warambuye abahinzi umusaruro wabo. Hashize igihe koko mu by'ukuri tuba twaratangiye kurukoresha kuko imashini zari zimazemo igihe ariko twaje kugira ikibazo cy'umuntu watwambuye umusaruro bituma tuba ducitse intege ariko ubu umusaruro twezeje ubu ngubu ni utumye dutangira kuba twarukoresha kugira abahinzi bazamuke batere imbere. Uyu muyobozi akomeza avuga ko uru ruganda rugiye gufasha abaturage kwiteza imbere ndetse no kujya bakura kawunga mu musaruro wabo bitagombereye kujya kugura ahandi. Twatangiye tugira ngo abahinzi bo mu gisanga cyacyo nyine mpagarariye kugira ngo biteze imbere kandi babone n'akawunga bugufiya noneho n'ibigo by'amashuri bitwegeye nabyo tubashe kuba twabigaburira twabiha ku gahunga. Abahinzi bari bamaze igihe kitari gito bifuza uruganda rutunganya umusaruro wabo. Kuva mu myaka ibiri ishize abaturage bagaragaza ko kuba rutashywe batazongera gusiragira bajya kugurira ifu y'akawunga kure. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Inyamagabe mu ntara y'Amajyepfo.